kutuvugisha nanone kandi nguhaye ikaze uyu munsi rero tugiye kureba uburyo bubiri butandukanye bwo guteguramo amagi akamuri kureba kita egg souffle tugiye no kureba ubundi buryo bwa kabiri bwa fried egg niyi nyine uteka mu mavuta gusa kandi karangamo akanya gatoya tugiye guhera kuri egg souffle rero uko umuntu ayitegura ufata igi hanyuma ugatandukanya umweru n'umuhondo umweru ukawushyira ukwawo n'umuhondo ukwawo nibyo tugiye gukora rero Iyo maze gutandukanya wa mweru n'umuhondo ushobora gukoresha umunyu wenda n'ikindi kirungo wumva ushaka ngiye gukoresha cinnamon ndashyiramo cinnamon nkeya cyane ushobora gukoresha black pepper ushobora gukoresha udutunguru ushobora gukoresha nyine ibindi ushaka kusibye ko ibitunguru ntago ari bikunze gukoreshwamo ukunda gukoresha nk'ibirungo by'udufu ukaba wakoresha wenda ushobora no kurapa nka katangawizi ukagakoresha mbonye ko nashyizemo cinnamon n'umunyu muri uriya muhondo hano mu mweru nshyiramo umunyu gusa iyo umaze kubivanga byose rero buri cyose ukwacyo nta kindi kiba gikurikiyeho uhita ufata ipanu ugashyiraho amavuta make cyane hanyuma ukagerageza kuyakwizaho ku ipanu hose nkungengiye gukoresha uburyo bwo gusigisha n'akaroso kugira ngo amavuta akwirweho hose agukoresha amavuta menshi warangiza ugahita usukaho wa muhondo w'igi niwo ubanza munsi Iyo umaze gushyiraho umuhondo wamaze gukwirwaho kundi ba hose uhita ushyiraho na wa mweru ukagerageza kugenda uwukwirakwiza hose hanyuma ugapfundikira n'umufuniko nyine bisanzwe uramutse ufite ipanu ipfundikirwa byaba byiza kurushaho uramutse idapfundikirwa nk'iyi nyine bisanzwe ushobora gukoresha umufuniko usanzwe w'indi safuriya ukapfundikiza nyine ukarindira nk'iminota nk'itatu gusa kandi ku muriro muke cyane kwako gushirira kwabyo bibari nk'ako kanya murabona ko hahandi h'umuhondo hahiye tugiye guhindura duteke ho gato cyane ho rwose nta nubwo umunota ugeramo kugira ngo gusa se nk'ibyumuka bifate forme tugateka no kuri ruhande nyine rw'umweru nako munsi hahiye neza kwa ko twatetse ku muriro muke ushoboka nuko nababwiye murabona ko ntago twatindijeho rwa ruhande rw'umweru hanyuma nyine ugata warura ku isahane ibiryo byawe bikaba birarangiye ukaba ubonye egg souffle ushobora kuyifata kuri breakfast biba biryoshye ntago biba bifite uburyohe nk'ubw'umureti cyangwa iki nyine biba bifite ubundi buryohe bwihariye kandi biba biryoshye pe urabona ko haba harimo na ka epeseri nuko nguko umuntu ashobora gutunganya egg souffle ni uburyo bwa mbere mberetse bwo kuba ushobora gutunganya amagi tugiye kurebera hamwe rero n'ubundi buryo bwa kabiri bwa fried egg cyangwa se igi ritetse mu mavuta urabona ko nashyize amavuta make ku ipanu uhita umena igi ako kanya uhita ushyiraho ku ipanu ku mavuta yatangiye gufata ubushyuhe ariko atashyushye cyane hanyuma ndahita nongeraho utuvuta dukeya hano ku mpande kugira ngo bidafataho hanyuma ugahita ushyiraho umunyu hamwe na pepper gukoresha n'umunyu gusa byose byashoboka ariko akenshi nyine ka pepper usanga gatuma ibiryo usanga biryoshye shyiraho black pepper
birinda kandi gukoresha byinshi birungo byinshi nabyo bibishye biryo n'umunyu rero genda ufata ya mavuta yashyushye ari ku ruhande ukagenda usukaho hejuru ushobora guhindura ushaka yuko uno muhondo ushya cyane ariko ko ngiye nikundira iyo umuhondo nyine ugisa kuriya kuburyo umena ugasanga imbere haracyasa nkaho bisukika ushobora guhinduruka ugateka no kurundi ruhande byose byaba ari ubushake bwawe ubonako iyo umanyuyemo imbere ububona bisa nkaho hakirimo umuhondo w'igi ariko mu by'ukuri ntabwo uba ukiri mubisi ngo urye wumve biracyari kibisi bisi kuko biba byafashe uburyohe biba bimeze neza nuko nguku rero ni ubu buryo bubiri naberetse kubatunganya amagi naho ubutaha bye bye